Yeah. Itaha iwacu aya ele aye ele dore mpora naniwe, ntabwo nananiranye, nta nubwo ninaniwe, kandi sinibagiwe ngo ntumutwe by'iki gihe ngume mu mpitagihe. Jya mbibona iyo bipfa ntaho ntapfunda imitwe, mbega izuba, mbega imvune, ninjye waburiye mukwe. Hands up niba nawe ufite agahinda. Hands up. Salama bro. Salama Jimmy, bimeze bite se bro wanjye? Ni fresh kabisa. Mbona se izuba rimeze nabi none se wangu. Shyira nkise ku gatelefone. Urumva? Ndakumva. Noneho nihamagarire Vietu. Phone yanjye nyibagiriwe hariya mu modoka ya Vie, urumva? Mu modoka? Eh, none nashaka ntize mpamagare grand frère ase kunzanira amakayi yanjye nyine tuna mashini. None nshaka guhita ntega taxi voiture nkajya ku ishuri ntize. None se grand frère wawe ari mu rugo tunize aho Mu ku rugo. gafone muhamagare. None se Kabisa. ma nta na bipe rwose, naba nkubeshe kandi ndimo n'ideni, ntabwo Ipe afite phone, wamubwira akantiza nkahamagara boss akama avance kuri toilette nacukuye. Bro, nyine tu wowe papa yaduhaye code. Code? Eh, dukanda muri telefone amayinite agahita yizana. Yizana. Ah, papa wanjye no muri MTN baramureka ari umuhungu ufashe kuri telefone. Yesu! Tabamuhereza amayinite. Wowe ntiza. Banza papa wakaze. Nyine wowe ntiza noneho tu. Oya, ntari Muhamagare nanjye kabisa. Ndabyungukiramo, wenda hasigaraho ka bipe, ntari bi. Sinakubwira koko nta na bipe iriho. Mane buriya tugara frère nimero ze ntago ziciyemo, aba ari hanze nyine tu. Hanze? Niyo mpamvu akunda kuba yagiye. Ese hano uri ni mu nzu ma? Nyine ndavuga hanze bagiye za Uganda, za Malaysia, urumva? Ndabyumva. Nyine tu urumva? Nuko None ibintu se bimeze. None se bro, ubundi ko nakuze muri izi karitsiye, ndi kubona uri mushyashya ukuntu, ubundi ubu dusaba ubundi ni izihe ko mbona? Menya nawe uri ntawe kabisa. Ndahoya. Vi wanjye ntabwo umuzi. Samba noneho ngiye kuguha inkuru y'impamo none, urumva? Vi wanjye n'uhagarariye, urumva, ishyirahamwe ry'ababoneza imbyaro. Yesu! Imbyaro? Eh, muri East Africa. Noneho ntabwo ari aho gusa, no mu Rwanda hose ahafite ibikorwa, urumva? Nta karere na kamwe ko mu Rwanda adafitemo ibikorwa. Reka, hoteli? Hoteli. Muri aka karere kacu ko nta hoteli irimo se mwana? Ubwo nyine bare na resitora birimo byose ni ibye. Bare na resitora byose? No. Cyane rwose, numva bitumvikana. Umva se, noneho ntabwo ari ibyo ngibyo gusa. None ugeze iwacu, ukigera kuri portail urayibona, icyo bita gate nyine ku marembo, urumva, ku marembo. Noneho uhasanga umukozi, urumva, ugufunguriye urugi. Noneho ugufunguriye urugi ntabwo ari ugukuramo inkweto, noneho ugukuramo inkweto ntabwo ari ukoza ibirenge. Noneho kuri sima, umuntu ukoropa amakaroni, amakaro kuri sima, urumva? Amakaro kuri sima? Umva, noneho abakozi abakora muri jardin, abakozi, urumva, babandi boza imodoka, abo ngabo bose, urumva, abo ngabo bose abakozi ni hatari. Imana yarabahaye. Umva se, noneho ikintu kirenze gituma papa wanjye bamwemera, noneho suzi za nganda zikora udukingirizo zose. Ndazibona. Ziriya zose ni papa wanjye uzihagarariye. Reka reka. Urumva? Nese wazanshakiyemo akazi mana? Umva, noneho ibirenze, noneho ikintu gituma noneho, mana we, noneho ntakikubwiye, nta n'icyo naba nkubwiye, ikintu gituma noneho vieux wanjye noneho bamwemera, niwe pasiteri mu misigiti yose yina. No. Wanjye Imana izabagirira neza, Imana izabagirira, namwe muzakira. Rega natwe ntabwo twatangiye dukize. Njyewe menyereye gutungwa n'agasukari nk'aka. Ntabwo Nta twatangiye kundi. dukize. Ni hatari tu. Ariko namwe We, Imana izabagirira neza. Emi, umenye ko bose araguhana, akwiye gucukura metero 6 z'umusarani niwe wagucukuye, akazi kawe baraguhana. Sirima. Ntabwo muzi. Reka tubyihorere, ubwo nanjye simuzi. Inaha nta hantu haba ibisheke neza neza bimeze urabona izi ngingo zirambuye. Izi Nta hantu ngingo. haba ibisheke, urumva ko mbese nyine tuko imbwa z'iwacu zibikunda tu, nta hantu haba ibisheke bimeze gutya. Ubundi akatabuze mu rutoki ni amakoma. Ibintu bita ibisheke, hari epfo hari ifamu yabyo. Uri kubyumva? Wowe uramutse ushaka ibisheke, gusa nka si mufite akantu warangura n'imodoka rwose. Basi ubundi ugira ibisheke mwana, umuntu None se w'umupapa. Hari ahepfo mani, buriya babona amafaranga yo kugarura. Dukoresha Visa card. Umva, twebwe dukoresha urugero ATM, hariya babona amafaranga yo kugarura. Airtel. Amafaranga yo kugarura se bayabona? Kugarura mane sha, ntabwo Cyangwa se mbizi. ntizi 2000 nze kuyakohereza kuri telefone wawe. Ujyeho bitewe n'ukuntu nakumvise, njye nanayaguha mani, si kweli? Ariko nawe nyine ako kantu, uri kubyumva, nk'umuntu ufite mu madolari baba hanze amahoteli. Oya, nta n'iriba aho ngaho, nta n'ikibazo tuka. Wafungu. Yes, kopete. Bimeze bite? Bimeze bite se, bro? Uyu mujyi watwinjiriye muri karitsiye se ko ntamuzi? Mani, uyu mujyi wowe none ntabwo uzi akantu ariho mani. Ndabona. Ubu byanakemutse, bitangira kubarira inkweto ye, nakubonye, ndabizi. Yesu! Kanze ndaje gatoya. Reba aho. Ndaje. Mani, none- Kanze noneho. Ngo vaka. Ko nzi ko mutaziranye, ko mbona mutaziranye. Mbese ubundi mujama twavuze ngo afite akantu mani. N'ubu debera wa mujama anazire bazi nyayo mani. Gafite.